muhaye kaze nanone kuri Basi de Life TV. Uyu ni wamwe muze mumenyereye tubageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dufate impuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwifuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukoze kwana natwe. Turakomeje mu cyigisho cy'amabanga y'urugo. Tugiye kwera hamwe nanone umuti ukomeye w'abagabo bafite ikibazo mu gutera akabariro. Abantu bafite inkoni y'ibyishimo idatinda igwa vuba. Abantu batajya batinda mbese mu gikorwa cy'amabanga y'urugo, badafite ubushake. Nanone abagabo bafite ikibazo cyo kuba barabaswe n'itabi. Abantu bafite ikibazo cy'amaso n'izindi ndwara zitandukanye ngiye kuvuga. Tugiye gukoresha ikiribwa gikomeye cyane cyitwa karoti. Karoti ni ikiribwa cy'abagabo ariko n'abagore ni ngombwa kugikoresha. Mubyibuke ukuntu nigeze nababwira mu bushakashatsi bwakozwe ibihingwa bibasha gufasha imyanya imwe n'imwe y'ubuzima cyangwa se imyanya imwe n'imwe y'abantu ibikoze nk'uko iyo myanya imeze. Ubwo rero karoti ni ikiribwa cy'abagabo kuko ikoze nk'inkoni y'ibyishimo y'abagabo. Ubwo rero kuvuga ngo abagabo bafite inkoni z'ibyishimo bavuga ngo ni ngufiya, bafite ngo bashaka gusimba ndende, ibintu nk'ibyo. Ubwo rero karoti ni umuti ubasha gukemura ibibazo byose umugabo abasha kuba afite. By'umwihariko abagabo mugishaka ni umuti wanyu. Ngira ngo muze twige iki cyigisho cyiza cyane kandi cy'ubuzima. Ubwo rero turifashisha bitabo nkunda gukoresha ni Guide des aliments et de leur pouvoir curatif kuri volume ya mbere page 111 ndetse na volume ya kabiri kuri page 25. Tukareba nanone Guide des plantes médicinales kuri volume ni volume yacyo ya mbere kuri page 133 n'ijana kugeza ku 135. Ibi bitabo byombi byanditswe na Dr. Georges Pamplona Roger. Ni ibitabo by'ubwenge. Ubwo rero ibi bintu ngiye kuzana ni ibintu ugomba kwizera kandi birakora. Karoti ku bagabo rwose babaga mujye muvuga ngo mfite inkoni z'ibyishimo ntoya, ngo ntizigira uburebure, ngo ntizigira ubunini, rwose karoti ni umuti wayo. Murabona n'izi karoti mfite ntabwo zingana. Dore ko iyi kano ni gatoya, kangaka irabyibushye mbese. Karoti rero ni umuti uje gukemura ibibazo ku bagabo. Ni ubushakashatsi nakoze ariko no mu buzima busanzwe no ku badamu buriya uko ibigize karoti bibasha gufasha abagabo buriya bibasha gufasha n'abadamu babiha agaciro. Ngira ngo rero ni ibintu byo guhabwa agaciro. Igikurikiyeho ni igitangazamakuru cya femme.fr.desguspro.com. Nacyo ni kiri gitangazamakuru nabonyemo rwose ibintu byiza bishyigikira ibyo nabonye muri kino gitabo, muri bino bitabo bibiri bya Georges Pamplona Roger. Wambaza uti se karoti igizwe n'ibiki? Ifite cyane vitamine ya A, ikaba ifite beta carotene, ikaba ifite vitamine B9, vitamine C, vitamine ya E, ikagira biotine, ikagira vitamine ya K, ikagira umunyu wa chlore, potassium, phosphore, calcium, soufre, silicium, sodium, magnesium, iode, fer, fluor, cuivre, ikagira selenium ndetse na omega 3 ndetse na omega 6. Niba mubyibuka neza ibintu byinshi mvuzemo hano ni bya bintu bituma abantu babasha kurya ibintu bibirimo babasha kugira ubuzima bwiza bujyanye n'amabanga y'urugo. Ubwo rero tugiye kwera hamwe hirya y'ibi bintu bigize karoti. Ibintu bigize karoti ibi ndimo kuvuga tugiye kwera hamwe rero ibintu bibasha gufasha. Ikintu cya mbere ibasha gufasha ni ukongera ubushake mu mabanga y'urugo. Mbese ni ukuvuga ngo ni aphrodisiaque mu rwego rwo hejuru. Ituma ku bagabo noneho rero bagira ubushake bwinshi mu mabanga y'urugo ndetse n'abari barabubuze bubasha kongera bukagaruka kubera yuko ifite uwo munyu wa potassium nyine mwinshi. Kandi nanone ituma
ariya matembabuzi ariyo twita sperme akorwa ari menshi kandi afite ubuzima. Bivuze ngo n'intangagabo ziba ziyarimo ziba zifite ubuzima. Bivuze ngo umugabo ukunda gukoresha karoti agira intanga nziza ku buryo kubyara no kororoka rwose biba ari ibintu byoroshye. Igikurikiyeho rero, umugabo ukoresha karoti cyane agira imbaraga zo mu gutera akabariro, kubera ko harimo vitamine ya E ikora rwose imisemburo ya testosterone ikaba myinshi cyane. Ubwo rero ni ikintu gikomeye cyane abagabo mugomba guha agaciro. Nanone karoti ibasha gutuma iriya mitsi turiya dutsi dutoye twinjiza amaraso mu myanya y'ibanga ku mugabo ndetse ku mudamu tuzibuka, noneho amaraso akagenda yirukanka agerayo, noneho bigatuma inkoni y'ibyishimo ibasha kuba ifite ibasha kuba ifite imbaraga, noneho ku buryo n'igikorwa kibasha kugira gutinda. Umugabo rero ukunda gukoresha karoti kenshi ni umugabo w'imbaraga mu gutinda mu mabanga y'urugo. Ubushakashatsi bugaragaza neza yuko abagabo bakunda gukoresha ibintu by'ibihingwa, ibyatsi, imbuto, bagira ubuzima bwiza mu bijyanye n'amabanga y'urugo kurenza bariya bakunda gukoresha ibintu by'amanyama cyane. Ubwo rero karoti ndayibakundishije. Ubwo rero nanone karoti, umuntu ukoresha karoti imurinda indwara ya prostate. Mubyibuke neza yuko prostate ni iriya ngingo ku mugabo ibasha gukora ariya matembabuzi ariya sperme. Ubwo rero iramurinda, kandi na prostate yatangiye kurwara ibasha kugenda ikira gahoro gahoro. Yongera nanone rero ubudahangarwa bw'umubiri, umuntu agahorana imbaraga nta bintu by'indwara. Igikurikiyeho nanone aricyo cya gatandatu, ikaringaniza imisemburo yose y'umubiri igahora iringaniye. Buriya ni bibi kugira imisemburo myinshi cyangwa se mikeya. Karoti ibiyigize bibasha gutuma imisemburo y'umubiri iringanira. Karoti kuyikoresha cyane nanone yongera itoto ry'uruhu. Umuntu ukunda kurya karoti kenshi akunda kuba afite itoto ku ruhu. Nanone ni umuti ukomeye cyane ku gifu, cya gifu gifite ibisebe. Yomora ibiriya bisebe biba ku gifu, ni ukuvuga ngo irinda rero na kanseri y'igifu. Nanone abantu bakunda kurya karoti bakunda kugira ubuzima ku maso, amaso yabo arabona. Ubwo bivuze rero gukoresha karoti ugenda ukosora ibintu byinshi. Ubasha kuyikoresha ushaka kuvura ibijyanye n'amabanga y'urugo, noneho rero ukabasha kuvura n'izindi ndwara nyinshi. Ikarinda kandi ikanakiza n'impyiko, ziriya mpyiko ziba zifite imisenyi, iyo twita calcule renal. Ubwo rero abantu mubyibuke neza yuko impyiko zidakora neza, n'amabanga y'urugo ntabwo akora. Ubwo rero kurya karoti, rwose gukoresha karoti ni ikintu mbashije kubashimira. Nanone igikurikiyeho cya 11, ivura diyare. Ubwo umuntu afite diyare rwose abasha kurya karoti mbisi, rwose ibasha gufumisha. 12, n'inzoka zo mu nda zibasha gusohoka cyane cyane ku bana. 13, ituma abana bakura neza. Iyi vitamine A ndetse na vitamine B ifitemo ituma abana bakura neza. 14, ikura imyanda mu maraso. Ni ukuvuga ngo niba nta myanda yo mu maraso rero irimo, amaraso yandi agenda afatwa ukuntu, anyerera mu mitsi rwose ikihuta, ku buryo mu mabanga y'urugo rwose ibintu bigenda neza. Ikindi cya nyuma cya 15, ibuza abantu kubatwa n'itabi. Umugabo ukunda kurya karoti nyinshi ntashobora kubatwa n'itabi. Nanone ibasha gukura bwa burozi bw'itabi mu mubiri, noneho rero ikagufasha gukira, noneho ugakomeza noneho kugira ubuzima bwo kwikontorora. Ubwo rero karoti ni ngombwa kuyikoresha. Wakoresha se karoti mu buhe buryo? Ubasha kurya karoti hagati y'3 n'enye ku munsi. Karoti ziringaniye 3 kugeza kuri 4 ku munsi. Cyangwa se mo kimwe ugakoresha jus ya karoti. Jus ya karoti ubasha gusya karoti ifite blender, wasya karoti, noneho rero ukabasha gushyiramo akadimu, ubasha gushyiramo kariya ka tangawize, noneho rero ukabasha kubinywa. Mbese ni na jus nziza ubasha kunywa nimugoroba mbere y'amabanga y'urugo. Rero
iyo ubasha kurya karoti ubasha kuyirya mu gitondo, cyane cyane niko ikora umuti rwose, umuntu akirirwa ameze neza, ikongerera imbaraga rwose ukagubwa neza. Mu gitondo rwose mu gihe ubyutse wamaze kunywa amazi ubasha kunywa ji ya karoti, ukongera ukamara indi minota runaka mbere yo kurya, cyangwa se mo kimwe ukanayirenza ku biryo. Ubwo rero iyi ji ya karoti ni nziza cyane. Nanone ubasha kunywa ikirahuri cyuzuye kimwe ku munsi, kuko kiba cyavuye muri ziriya karoti 3 cyangwa se 4. Ikirahuri kimwe cyangwa se igice cy'ikirahuri ku munsi, wewe wahitamo ibyo ushoboye kuba wakoresha. Nanone ubasha kubikora kugira ngo bibone resulta cyangwa se ubone ko byatanze umumaro nyine. Ubasha kubikora mu gihe cy'ukwezi kose, nibwo ukwezi yo kurangiye nyine guhitangiye kubona ko hari impinduka mu buzima bwawe. Ibi bintu rero mba nigisha kuko bikorewe ubushakashatsi, ariko n'ubundi mu buzima bwa buri munsi ni ibintu bikora. Ndabibakundishije rero kugira ngo murusheho kugira ubuzima bwiza. Nanone ubasha gukoresha uturiya dusindi twa karoti iyo zejeje zigira utubuto, ubasha gukoresha garama 30 kugeza cyangwa se 20 muri litiro imwe y'amazi, ugakora infusion cyangwa se ukabiza amazi ugashyiramo izo mbuto mu gikombe muri litiro y'amazi, noneho ukajya unywa 3 ku munsi. Ubwo rero ariko ibasha kuboneka iboneka ni karoti ubasha kurya ari mbisi cyangwa se ugahekenya. Ibintu rero nshuti yanjye birakora cyane. Ikindi nanone ubasha kugusya karoti ukagenda uyishyira ku ruhu, ugakora maske y'uruhu kugira ngo uruhu rugende neza. Ubwo rero ushaka kugira uruhu rw'itoto, ikindi kintu nibagiye nuko karoti umuntu uyikoresha kenshi abasha no kugira uruhu rutirabura cyane. Babantu mukunda gukoresha za mikorogo, mushaka kuba inzobe, iyo ukoresha karoti uruhu rwawe ruba rumeze neza, runoze, utari igikara ariko ari uruhu rukeye. Muzabicunga n'amavuta menshi bashyiramo nyine karoti, usanga iri nyine harimo iriya karotene, beta karotene ziba zirimo mu mavuta menshi twisiga, zira cosmetics nyinshi haba harimo karoti. Ubwo rero niba karoti ari ikintu cyiza cyane ni ngombwa kugikoresha. Reka rero mwumvire kuri kano kaji nabasha kuba nateguye kugira ngo namwe abadamu mutegura mujye mutegura abatware banyu iyi ji. Niba mutabateguriye ji buri munsi, mubategurire iki? Salade ya karoti. Ubwo rero bose reka turyoherwe. Kose kameze neza. Rwose iyo uvanzemo utuntu ako kadimu ugashyiramo gatangawize, rwose wumva ari ji rwose imeze neza. Ubishatse no mu gusya ufasha kuvangamo ubuki kugira ngo nyine wongeremo energy, rwose ni ikintu cyiza cyane. Rwose kararyoshye. Reka turekere aha ngaha rero. Uyu muti rwose ni umuti mwiza ubasha kuwukoresha buri munsi. Hariya navuze ukwezi, ariko buri munsi ubuzima bwawe bwose nyine ubikoresheje, ni ukuri ndakubwiza ukuri yuko mu mabanga ari ugomba kuba umerewe neza. Ndetse karoti ukazisimburanya nayo ya byose ngenda mvuga. Ese hari ikindi kintu ushobora kuba wambwira mu byo navuze wabuze? Nyandikira muri comments. Niba mushya kwiyica no kora like, kora subscribe cyangwa se abone, kandi komeza gusangiza ibyigisho abantu benshi kugira ngo tubashe gusangira ibyiza. Byabicyo ko namwe nakubona ngiye dohote uyumuhwe naho gutaha muri video ikurikira.